JNTV Show. Reka nkwifuriza amahoro Imana we dukomeje kubana kuri GNTV Show. Tugushimire ko wakoze subscribe cyangwa se ukaba utarayikora ariko ukunda ibiganiro tukugezaho. Kuri ya gahunda yo kugezaho ubusobanuro bw'amazina tugeze ku izina Nolan. Nolan ni izina rihabwa abana b'abahungu rifite inkomoko muri Irilandi, rikaba risobanura icyamamare. Ryatangiye gukoreshwa mu myaka ya kera mu gihugu cya Irilandi. Nyuma y'icyo gihugu rero ryakomeje ryamamara ku buryo butangaje mu bihugu bya England, Holland ndetse na Australia. Iri zina rishobora gukoreshwa nk'izina ry'umuryango cyangwa se benshi bita amazina ya Gikristo. Riza ku mwanya wa 69 mu mazina akunzwe cyane guhera mu mwaka wa 2019 kugeza na n'ubu rikunzwe cyane. Bimwe mu biranga ba Nolan rero barangwa no kwiyoroshya ndetse kugira intego, gutega amatwi abandi no kubagira inama. Ntibagira amahane ndetse nubwo bashobora kwihanganira kubana n'umuntu uyagira. Ba Nolan kandi ngo ni abantu bakunda gutekereza cyane. Bibafasha kugira ubutumwa bushobora kubera abandi intangiriro yo guharanira kugera ku ntego runaka. Nolan kandi ni wa muntu wishimira ubuzima kandi akagira ubushobozi bwo kwirinda kuba yakwisanga mu bibazo. Iyi ikunze kuba intandaro yo kutamenya kwigira ku makosa y'ababa barakoze mu buzima bwabo. Ba Nolan kandi bakunze kuba ahantu hari amategeko ahagenga no kuyubahiriza. Iteka bagahora baharanira gushaka amahirwe yatuma ubukungu n'imibereho yabo birushaho kuba byiza. Ba Nolan kandi ngo bafite ubushobozi bwo kugera ku byishimo bihoraho. Igihe cyose biteguye kwemera ko bakeneye kubana n'abandi, bashyira imbaraga mu gushaka inshuti. Tugushimira wowe dukomeje kubana kuri GNTV Show. Tugushimire ko wakoze subscribe cyangwa se ukaba utarayikora ariko ukunda ibiganiro tukugezaho. Dushimire umukunzi wacu watubaje ubusobanuro bw'iri zina. Nawe niba hari undi uzi witwa ko, ni byiza ko wamusharinga iyi nkuru maze akimenya kurushaho. Niba utarakora subscribe, ukande kuri buto y'umutuku byanditseho, ukurikizeho akamenyetso kameze nk'inzogera karakurikiraho. Indi nkuru yose tuzajya dukora izajya ikugeraho ku gihe. Njye nitwa Jean Paul, iyi ni GNTV Show. Turagushimiye.